Alléluia. Ibyo mbira abantu bikomeye ndabingira ngo ayidigiri mini digi. Ayidigiri gukira ni nonaha muri Yesu. Kubohoka ni nonaha. Kubona kazi ni nonaha. Kurongorwa ni nonaha warabuze umugabo. Kujiburayi ni nonaha. Gushinga kampani ni nonaha. Batubwirije ubutumwa yatubwiye ngo nubwo twapfa tumeze nka Lazaro imbwa ziturigata mu birenge tukajya mu ijuru. Mu ijuru ni he? Mu ijuru ni hariya, ni hano, ni he? Ku ijuru ritangirira hano. Umukene atekereza nabi arota nabi yerekwa nabi byaha by'umukene agira ishari agira agahinda atekereza nabi amadeni menshi umujinya amahane ishari amadeni agahinda nuwa ipu isuka n'agatebo ku iperu abo basimu basubiraho baturu katika jina la Yesu. Salomo yaravuze ngo umukene rw'igitekerezo cy'umukene kirasuzugurwa. Wakwambara ibitukura, wakwambara umubiri ubukene, ibyo uzambara byose ukenye ntawe uzakumva. Ariko umukire icyo avuze kirubahirizwa. Ijambo ry'umukire rigira otorite, ijambo ry'umukire rigira ububasha. Nimwakire gukira, ijambo ryanyu rigira ububasha. Nimwakire gukira aho munyuze babemere. Nimwakire gukira. Alleluia. Ibyo mbwira abantu bikomeye ndabingira ngo ayidigiri mini digi. Ayidigiri gukira ni nonaha muri Yesu. Kubohoka ni nonaha. Kubona kazi ni nonaha. Kurongorwa ni nonaha warabuze umugabo. Kujiburayi ni nonaha. Gushinga kampani ni nonaha. Murabyemera? Gukira ni nonaha. Kubohoka ni nonaha. Byumvikanye? Haleluya! Muzamuke mu izina rya Yesu. Inyeganye zaho ruvuga ati ndazamutse. Muzamuke po! Haleluya! Mwamaze kunyumva nkabanitwa rero gutyo nuye hari hakurya aho abakire batura nuye hari hakurya aho abakire bagira gute uraba nutiyemera nta muntu uzakwemera nutivuga neza uzahura n'abakuvuga nabi nutikunda ntawe uzagukunda mumera amababa ya confidence nubyuka mu gitondo witera urushinge ubengo nzakomera nzagera kure nzakora iby'ubutwari nta gufwa ryanjye risapfunika sinzajya mu nzu y'imbohe sinzambara imyenda y'indembe indirimbo yanjye ni uku iririmba aski aski we abandi ko bazigira abandi ko bazubaka katika jina la Yesu isuka n'agatebo ku iperu badayimoni basubiraho bapfuye. Abapagani batwubakane Kigali bayirangize basenguruka Kimironko na Kimihurura barenge bagere Gatenga bayifate bagere za Kagarama za Kibagabaga turi kurya amandazi mu mujyi wa Kigali dusenga rya ngombe cyangwa igiti cyangwa amabuye katika jina la Yesu. Zamuka batubwirije ubutumwa yatubwiye ngo nubwo twapfa tumeze nka Lazaro imbwa ziturigata mu birenge tukajya mu ijuru. Mu ijuru ni he? Mu ijuru ni hariya, ni hano, ni he? Ku ijuru ritangirira hano. Umukene atekereza nabi arota nabi yerekwa nabi byaha by'umukene agira ishari agira agahinda atekereza nabi amadeni menshi umujinya amahane ishari amadeni agahinda nuwa ipu isuka n'agatebo ku iperu abo basimu basubiraho baturu katika jina la Yesu.
Salomo yaravuze ngo umukene gw'igitekerezo cy'umukene kirasuzugurwa. Wakwambara ibitukura, wakwambara umubiri ibukene, ibyo uzambara byose ukenye ntawe uzakumva. Ariko umukire icyo avuze kirubahirizwa. Ijambo ry'umukire rigira autorite, ijambo ry'umukire rigira ububasha. Nimwakire gukira, ijambo ryanyu rigira ububasha. Nimwakire gukira aho munyuze baremere, nimwakire gukira. Hallelujah! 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 So pataya anigiti toka tanko ene buda tilango ene hall litigita ya sanko ayapita kanto ene bi dogita ya saka madida ya kitara bando nibyacu. Nibyacu isi nibiyirimo isi nabayituye nibya data. Murari ninde muntu ushobora guhindura ubuzima bwe? Ninde muntu ushobora guhindura gakondo ye? Nubabajwe naho yavukiye, nubabajwe naho yagize gutera yavukiye. Kuba narabaye yongwe ntibivuga ko mva sha. Oh, urawo Patrick, Imana igira amaboko, nari ngukumbuye wa murunda bahe azagaruka curange hana rakakizwa. Tuzamura Imana ibiganza. Mwabyumvise, uyu mwaka nawise umwaka wo kwataka, kwirabengwa ataka. Iyo bataka bagira gutya, iyo umuntu ari kwataka agira gutya, acunga impande n'impande. Ni umwaka wo kwataka mukabona amafaranga. Mwabyumvise mwabagabo mwe, ni umwaka wo kwataka. Ese ndi shojera kabiri ngoma za ngoma igitabo cy'ambere cyangwa mibice bine ndasoma umurongo w'icyenda nijwe riri kumfasha iminsi ibiri nzarihindura hirya y'ejo. Yabesi yarushaga bene si cyubahiro kandi nyina yamubyaye kandi nyina yamwise Yabesi kuko yavuze ati namubyaranye agahinda. Yabesi atakambira Uwiteka Imana ya Isirayeli ati icyampa Imana ikampa umugisha rwose ikagura imbago zanjye kandi ukuboko kwanjye kukabana nanjye kandi ukandinda ibyago ntibimbabaze. Nuko Uwiteka amuha umugisha aramwumva. Imana yacu iduha umugisha. Tuzamura Imana yacu icyubahiro. Guhindura amateka yawe ugomba icyambere, ihame rya mbere, ugomba kumenya neza ko wavukiye mu mateka mabi. Iyo wavukiye mu butaka bubi ugakurira mu butaka bubi ukazamukira mu butaka bubi birakugora gutera imbere. Turwana n'abadayimoni ba karande, inyatsi, imivumo bakomoka mu bisekuruza iwabo wa data n'iwabo wa mama. Ugasanga iwanyu bubatse igikuta kikubwira ngo nugira miliyoni eshanu uzapfe. Nimwiga ntimuzabona akazi, muzabyara igitsina kimwe, nimuzagira aho mugera. Ugasanga uvuka mu muryango umeze nk'abasazi, ugakuriya mu muryango ufite izina ribi. Imana ibakureyo amazina mabi yaho mwavukiye, Imana ibakureyo amazina mabi yaho mwakuriye, Imana ibakureyo amazina mabi yaho mwatuye. Imana idukureho izina ribi. Biriya bangu uyu nguyu mama uyu nguyu yabyaye umwana amubyara mu buryo bwa maraya kubera situation y'ubuzima bubi mama we yari arimo. Amubyaye nawe amwita izina ribi, amwita Yabesi, bisobanura gahinda. Kuba nariswe yongwe ntabwo bivuga ko nzaguma kuba yongwe. Kuba wariswe izina ribi ry'igitutsi wabayemo, Yesu wacu azatwara igisuzuguriro n'igitutsi bagututse ahindura ubuzima bwawe. Ihame ryo gukira ni ukumenya ko bigukwiriye, ko bikubereye. Ninde bikwiriye, ninde bibereye? Nuwamenye neza ko ari uburenganzira bwe. N'uburenganzira bwanyu, n'uburenganzira bwanyu. Byaba biri kumvikana neza?
n'uburenganzira bwawe ugomba guhangana no kugera ku burenganzira bwawe bwawe Yabesi na umba ntabwo yarafite general abwira ntabwo yarafite ministre abwira ajye imbere y'Imana arasenga isengesho n'urufunguzo rufungura hose ni bombi rasa abadayimoni baribo bose amasengesho n'urufunguzo ruzakwinjiza ahantu utari kuzinjira fata ibihe byo gusenga nubwo turi mu bihe bibi uhindure gakondo yawe niyangire guhinduka yasenga abwira Imana amagambo make gusenga so kubwira Imana amagambo menshi abirago mpindurira izina unkure amateka mabi yaho navukiye unkureho unkure mu byo navukiyemo nurangiza umpindurira izina ijambo rya kabiri unyagurira imbago abakristo imbago z'abakristo zigomba kwaguka imbago z'itorero zigomba kwaguka Imana ibonye bamwe mwicaye mu rusengero abandi bicaye hanze ntabwo binezeza imbago zigomba kwaguka umupastori ugomba gushobora itorero mu mujyi wa Kigali ni umuntu ufite imbago zagutse ni umuntu ufite ibiboneka n'ibifatika ntabwo ari umuntu igihe cyo gupfundikiranya utuntu byararangiye ni igihe cyo gusaba Imana umugisha ufatika nimwakira imigisha ifatika mu izina rya Yesu nimwakira imbaraga zifatika yasengaga acagagura imivumo imivumo ituruka ahantu hatari henshi cyane hari umuvumo uturuka iwabo wa soni iwabo wa nyoko bitewe n'imbaraga z'abakurambere zubatswe umuvumo ushobora guturuka kwa sobukwe no kwa nyoko bukwe naho namenye ibanga yuko umuvumo wakomoka umuvumo ukomoka mu kutubaha ibyo mu nzu y'Imana umuvumo ugakomoka no kutubaha abakozi b'Imana aho nakora Imana isirabimenya ndabwiriza amahanga arabimenya ku maradiyo shinga amatora ahantu hatandukanye ariko nari mfite iyi mivumo ine Imana irambwira gufite imivumo ikomoka mu kutubaha ababyeyi bawe nirirwaga mu mujyi wa Kigali ngira ifiriti ngerageza ibishoboka byose papa w'imyaka 88 mama w'imyaka 85 amezi atatu agashira nta n'ikiro cy'isukari Imana irambwira ngo ntuzatera imbere nibyo uzakora ntibizakunda kuko ufite umuvumo ukomoka ku babyeyi ndashimira Imana ko yankijije uwo muvumo umuvumo wa kabiri maranye madamu wanjye imyaka 17 tubana nubatse urugo nari naragiye kwa data bukwe rimwe gusa numvaga nta na gahunda ngira yo kuzasubirayo Imana irambwira ngo nabo n'ababyeyi mfite umuvumo wo kutubaha data bukwe na mabukwe abahanganye na banyoko bukwe mubireke abirirwa I Kigali musuzugura abaso na banyoko bo mu cyaro mubagurira imyenda mubambike nibiba ngombwa mubazana I Kigali umunsi mfashe ingamba yo kuzana umusaza n'umukecuru mu mujyi wa Kigali mbonye inzugi zifungura ibyo babyita kwica umuvumo ni wica umuvumo nyoko uzamukure mu cyaro hamwe ihene zihebeba umutuza ha mu gitega umugurira umukati w'umushyire hanyuma umurebe ku manywa na nimugoroba uzarama na wazarama umuvumo wa gatatu Imana irambira ngo nubwo ndi umupastoro ntabwo nubaha ibyo mu nzu y'Uwiteka nagiraga ikimodoka kimwe kigenda gitama piyese mu nzira ejo ikaba yapfuye ninjira ahantu mu rusengero ngihereza umuntu nsohoka nirukanka ntega kamoto Imana irambira ngo inkuya y'imivumo yo kudakiranuka mu byo mu nzu y'Imana haleluya kane nari mfite umuvumo wo kutubaha kuva Imana yampa impano ikampa umuhamagaro ikankorera ibitangaza ikankoresha ntabwo nari narubashye umubyeyi wanjye wo mu mwuka mujye mwubaha ababyeyi banyu wo mu mwuka Pasteur Ngamije Viatori n'umushumba muri ADPR mfata ibyo nshoboye nshyira mu modoka njya kumusura iwe mu rugo ndagenda ndapfukama ndambwira ngo mpa umugisha mubyeyi subira gusenga amasengesho y'iminsi 40 ku munsi wa 27 marayika araza ahagarara imbere yanjye arambwira ngo ayidigiri mini dig nsubiramo aronge arambwira ngo ayidigiri mini dig nsubirayo yabimbwiye inshuro zirindwi arambwira ngo gukira ni nonaha gukiza abantu ni nonaha kubohoka ni nonaha kwakira amafaranga y'isi yose ni nonaha gutera imbere ni nonaha arambwira ngo ngiye kukubaka bundi bushya nimo maragoca imivumo yo kudatanga icya cumi imivumo yo kudatanga
gutanga amaturo imivumo yo gutura ibicari mufite inote imivumo yo kudahigura imihigo mwahize ntabwo muzatera imbere bazabubakana Kigali n'amageragere bayubake muzibona muri iwanyu mucyaraho muvuka Imana irambwira ngo atura ibintu bikomeye ndabona abapastor batizera bari kundwanya kuri za YouTube ngo ndata imyenda ngo ndata amamodoka aha mu minsi iri imbere bararuca barumire ye bararuca barumire ariko basi ntwite iki mwana wanjye urumuhungu urumukobwa basi ntwite iki Benye kusema batasema batasema bat urashaka barashaka gucecekesha yongwe yongwe indembo z'aba police ntabwo zacecekesheje iminyururu narayeho namwe urumogi sinacecetse none ndeke kuvuga izina rya Yesu abanyarwanda ni mutanyumva ndajya mu mahanga ndajya burayi abanyaburayi ni batanyumva ndajya amerika amerika ni batanyumva ndajya australia australia ni batanyumva hari kuvumburwa undi mugabane ni ndi muha pastoro ba mbere bazawushinga hitorero ibyo gupfa ntabwo biriho ndapfanya hehe zarama imyaka 400 imyaka 100 300 400 Muri mwe nta uzanshingura. Mfanja hese. Ndapfanja. Ariko ngo bafira 70. Ninde wabwiye ko mupfira 70 murapfa mujya. Hona mfite imyaka ingahe. Uni nanda kubitamwa kajinisi n'agapira njya hano mfata umuyaga, mfata utudeseri, mfata utubuto. Niyiteho. Runi mvuge ko ntazapfa vuba mvuge ko ntazapfa vuba ibanga ryo kudapfa vuba n'ukwirirwa uvuga ko utazapfa vuba ibanga ryo gucira n'ukwirirwa uvuga kuri umukire murahari hanyuma tujye imigisha ibonekerwa muri Kristo Yesu Imana irambwira ngo haguruka wature ibikomeye isi n'ibirimo isi n'abayituye isi n'ibiyuzuye n'ibya data intare ibyara intare imbogo ibyara imbogo Imana ibyara iki mu bwami bw'Imana ndi iki ndi umwe mu bavuga rikijyana wowe now uri umwe mu bavuga rikijyana mwana haleluya Umwana wanjye yakubise umwana w'umujenerali bigana mu kigo uwo mwana nyine yo bagiye gukina aribamba ati ndi umwana wa generali abana bose akabatera impfunda n'umwana wa generali w'umuhungu urumva umwana ugeze mu myaka 12 10 12 abaderanje umuhungu wanjye nawe rero arakareba ako kana aragahirika gakubita hasi kagwa kicaye hano bamwe ati mugisha ko wakubise umwana wa generali ngo nanjye ndi umwana wo kwa Potere Joseph okay Mahurira na generali rero bamuhamagaye ku kigo umwana ati urumva ndamubaza tugeze mu mugisha kuki warise umwana wa generali ngo nanjye nga ngo ndi umwana wa Potere ngo nabonye bataturusha n'imodoka nziza ndeba hasi ariko mugisha warasaze confidence urumva adafite confidence kuca abana bakura ababyeyi mukura abana inyamirambo mukabajyana Kimironko ubushaka h'umwana we yasigana n'uwa ministri n'uwa generali n'uwaki uwo abantu bose bayoboye za clinique n'abantu bize kahashi warize kahashi ntiwabura akazi kuko usanga abafite za clinique n'abaganga bose bayoboye ibigo bikomeye niho bize bakujugunyamo abantu bayoye sa ministeri ahantu hatandukanye bize butare iyo udepoje arakureba akakumenya kabadize isakakari mwariganye abakire badutanze gukira nibarekeraho natwe dukire Salomo yaravuze ngo igitekerezo cy'umukene kirasuzugurwa ngo igikire niyo giciriye hasi kikokomoye abandi ngo babona gikoze ikintu cyiza twarasebye abapastoro twarasebye na ntongo yarasebye na Jackson ngwaho yicaye yarasebye n'abantu z'abarasebye namwe mwarasebye Oliver nawe warasebye siba ngare hamwe aho bicaye twarasebye
imbaraga z'amafaranga, imbaraga z'amafaranga. Uzi kubwiriza ufite miliyoni 50 kuri konti, uzi kubwiriza ufite 5 munsi y'igitanda, uragenda ukumva amaguru aridunda, dayimoni zibwejura, zibwejura utazirukanye. Kandi akererwa mu bigambo byabo ngo uyu muntu yakize aba yaguye ngo umwuka aba yaje, uwo twuzuye twaburaye, uwo twuzuye tutariye azagenda twari, azagenda twariye, yo azagenda twariye. Tandukanya amasenzara, unatandukanya amasengesho arimo amafaranga, tandukanya ivugabutumwa ry'ibibazo, unatandukanya ivugabutumwa ririmo iterambere. Ibyo abantu babikuye ngo nubwo twapfa nka Lazaro, ngo imbwa ziturigata mu birenge, ngo tukajya mu ijuru. Mu ijuru ni hehe? Ni hariya, ni hano, ni kwijuru ritangirira hano. Musamuke mwagure ibimenyetso bya, ibimenyetso byarangaga abapastori mu gihe cya mbere. Ni ikote ryacuyutse, ni agakapu k'umukara, ni inkweto zivoma amazi mu mihanda, ni ubwana bw'indahekana katika jina la Yesu. Mani dukureho imyaku, mani dukureho imyaku, sibyo? Abakristo mudatera imbere mukwiriye kwirukanwa. Mani bakureho imyaku, mani bakureho imivumo, mani bakureho imivumo, mani bakureho imivumo. Isi n'ibirimo n'abayituye, musaba ibyangombwa viza muri Amerika bazibahe, musaba ibyangombwa i Burayi mugende, musaba ibibanza mwubake. Imana ni umukire. Numukire. Bitekerezo byarashaje, abantu basaziye mu rusengero. Ntabwo mbishaka, sinshaka kuba umukene. Bazamfungire ko ndashaka kuba umukene, ariko ntibazamfungire ko ndi umukene. Bazanyangire ko ndashaka kuba umukene. N'ubu mukanya ndagiye kuri Sibo TV, ndakubita live kuva saa mbiri kugeza saa yine hafi kungiye kuri radio, ngiye kuma radio nk'abiri mukanya, ndakubita amasaha abiri. Nta mikino, mukena gute mu gihugu kirimo ubukire? Mu esiti radio ndagiye mukanya. Mubura amafaranga gute mu gihugu kirimo amafaranga? Mubura akazi gute mu gihugu kirimo akazi? Mubura abagabo gute mu gihugu kirimo abagabo? Taruko mukanura, mwarisize, mwahambiriye imisatsi, mwambaye amaherena maremare, mwatukuje inzara, mwisize ibigeze, mwashyizeho tayi, mwerekanye ibijya, barababenze katika jinarezo. Uwo mwuka ukomoka w'abasoni w'abanyoko ndawirukanye. Musubizwe, musubizwe, mugire gutera, mugire gutera, musubizwe. Batubwirije ubutumwa ngo nimugakunda iby'isi, ngo iby'isi bituma murimbuka, ngo ababirarikiye baguye mu rwobo. Niba ntitugakunda iby'isi, dukunda ibya hehe? Naramubonye umudive umunsi bafunga amatorero yo muri Nyarugenge, yo mu Nyarugenge bageze ku rusengero rw'abadive ruri Kove, barufunga ari kuwa kabiri. Kuwa gatatu hazaga tripulare eshatu, imwe yarasizaga, indi yaritetse bino bya godori bikora kaburimbi, indi yaratsindagiraga. Kuwa gatandatu ku isabato barabafunguriye, babirangije. Izindi ziracyafunze na bugingo. Nu imbaraga z'amafaranga, imbaraga zikira z'amafaranga. Guverinoma zikomeye ku isi iri gutora itegeko ridafunga abafite amafaranga, bajye bafunga imitungo yabo. Abatagira babafunga imageragere mu ryame mw'iteka n'iteka. Munyereke umuziki mwiza Patrick, munyereke n'amafaranga Kofi, munyereke amajwi meza, munyereke n'amafaranga. Nta muntu ukirongora umukobwa ucenywe yakumarira iki? Nta muntu ukirongora umukobwa ucenywe. Umva, nubwo kaba ari agakobwa k'agakecuru gakanura gutya, gafite imizuru igerera hariya hejuru, ariko gafite amafaranga, kazagutanga kurongorwa.
wirirwa mu rusenge ndiyo mukura amaboko mu mifuka mujye gushaka amafaranga imbaraga za muri wengo ntene ya amafaranga yo gukorera imana ambuka Nairobi urasanga imitama imwikomeye ni abakozi b'Imana ya Kampala nagiye Zambia za Mozambique za Botswana za South Africa amato mu nyanja amaza akomeye imitamenwa utega bisi bakakubwira ngo uransiga kwa pastoro amashopa akomeye hano mu Rwanda ninde mu pastor ugire etage niyongwe Nukuri kw'Imana ndi kuzuzi ya kabiri ntabwo ari amagambo Yego None none nabivuge ndebe I connect Ndi muri finissage ku ya kabiri Ndi muri finissage ku ya kabiri etage Ndi muri finissage ya etage ya kabiri Iyo ya kabiri ni igomba gukorera mo Yongwe TV igomba gushingwa iminara hejuru Iminara narayiguse Jackson uje bambwira bari abantu bataze iminara narayiguse ibyuma bya televiziyo narabyuguse nabiguse deregiteri ufite lisanse mwitangaza makuru namuhaya kazi abatekinisiye babiri nabahaya kazi n'abanyamakuru barahamutangire mwandika amabaruwa mbakazi abize comptabilité bamwe muyobore baje sasa eh fite confidence zo kubikora I have Holy Spirit gara batanye bango nzigi farasa icyongereza muranyigishi muranyuzuriza This is the time to speak more than one language Sasa kini gihe ntabwo washobora itorera uvuga ururimi rumwe ntabwo bikunda turaguka bose ko bazivuga umukristo ni umuntu usuzuguritse umukristo ni umuntu usuzuguritse mutinyuke mushinga makampani mubatsinde ku masoko mba ni mushinga maduka ujumamagara mba abakiriye bose mbe mbinjizi wawe abayisilamu bagira uduti muzumva aho bakorera mwumvise uduti tw'abayisilamu bafuhera ahantu tuba tuhumura n'abahinde baratugira cyamubye mumenya ko ibintu bigira amahame bigirikira Amahame munesha kuza gashinga iduka iruhande rw'iwawe abakiri bose bakigende abikoresha imbaraga za satani akoresha imbaraga z'abasatanike akoresha imyuka iwabo wakagutwara bawe wowe kucyo utamuroga mu izina rya Yesu ubwo mutangiye gukritika nawe wafata utuzu ukadusengera ukadutambika n'ubuti mu izina rya Yesu maraso ya Yesu tinange ndaha tinanje ndahatongereje he niba bakoresha imyuka yabo wo umwuka wahawe n'uwintegenye n'uwintegenye mugomba gufata ibyemezo byo guhangana mu mezi ishize nahanganye na wa mupfumu witwa Sarongo na n'ubu turambikanye kugeza ubwo umupfumu Jackson apanga abanyamakuru bajya Gisenyi bamugurira ifi zipfuye bazishira mu rushundura amanura itangaza makuru arajijisha ngo yarobye ifi arahitinga isi yose iramumenya arahindukira panga n'abanyamakuru ngo agendera hejuru y'amazi naramuhamagaye ndamubwira ngo ngwino kuri piscine wambuke piscine ni bibiri yanjye ndayinywesha itabi hanyuma ndayibangamo umupira sinzongera kubwiriza ko byamunaniye cyaramunaniye kuri YouTube biriho yarampamagaye ariko yarampamagaye arambwira ngo yo muze kubira kuri YouTube ati ndagutunga inkoni yanjye umanuke wikubite hasi usinzirire ku muhanda nyuma y'amasaha nzaze ngukangure bukeye bwa arambwira ngo ndaguterura ngo ukubite hasi winyarire mu ipataro ataba pastoro bose ndabanesha mbatura hasi pastoro abatura hasi ndamubwira ngo ibyo bivuga iwanyu mu rugo ibyo bivuga iwawe mu rugo ntabwo wabivuga mu rusengero rw'abakristo ntabwo watura hasi Joseph arampamagara yampamagaye ndi mu mujyi ari kumwe n'abanyamakuru arambwira ngo duhurire Kicukiro ndirukanka nambara ikote nambara ikostimu n'inkweto ngo nture hasi Kicukiro ndebe ngeze Kicukiro abanyamakuru barampamagara ngo yatinye yanze kuza
bakanga nta kibarimo ha imbaraga zagukanze nta bubasha zifite imbaraga zakudindije nta bubasha zifite ikinyoma ndagikubita ngishira ku mugaragaro kubera inzara y'abapastoro kubera inzara y'abapastoro abapastoro bamwe bajya kureba saronga umupfumu abaha amafaranga 200,000 ngo bagende barwanye Joseph wansebye ibaze kugeza umuntu ashobora gusonza ari umukozi w'Imana akakira 200,000 y'umupfumu kubera umwuka w'ubukene akajya intonorano birabangwa ntimuzajya intonorano zo mu butayu nimuzivange n'ayandi moko akajya intonorano yaranyweye amaraso Yesu Kristo yaragiye ku ruhimbi natinye kubangwa imbaraga z'umupfumu ziruta imbaraga z'Imana agakora ibintu nk'ibyo kubera inzara ubukene burakajyaho nyogokuru yagiye nicyo ni ikizira n'ubukene musenga Imana Imana ihindura amateka yanyu uyu ya besi nasomye navuze amagambo menshi abwira Imana ngo agure imbago zanjye unkure hizi nari icyifuza abashumba bakomeye ubutumwa mukwiriye kwakira muri iyi minsi n'ubutumwa bukwiriye kubakura kuri refo mwari muriho mukagera ku indiro mukazamuka Imana ikabagura igafungura inzugi Imana yagukiza mu minsi 5 Imana yagukiza mu minsi 7 Imana yahindura amateka y'ubuzima bwawe mubyize kandi nimusubizwa mwibihindura ibanga nimubivuge nimubivuge abantu nibagitanga ubuhamya Imana ikuzamura kugira ngo uvuge abantu bamenye aho Imana yagukuye Imana iguha imodoka kugira ngo ushime abantu babone aho Imana yagukuye niwumva mwene so yashubijwe wigira agahinda vuga uti Imana yakoreye naka Imana yatabaye naka Imana yamucingura inzugi uyu munsi ni jyewe ejo ni wowe mwaba muri kubyumva neza mugomba kuzamuka I dig it mean it gucira ni nonaha itera umuti mu gitondo uvutse ube ngo gucira ni nonaha kubohoka ni nonaha kwaguka ni nonaha bikubemo inzira zawe zizakinguka haleluya haleluya ninde muntu ushaka kuzamuka akaguka gatera imbere muhindura amateka Jackson tugiye kubaka insengero zikomeye mu mujyi wa Kigali umujyi wa Kigali ucanganyukirwe tugiye kubwiriza abayaya umba Imana umugisha uvuye mu Egiputa werekeza mu Isiraheli umugisha uvuye mu Egiputa werekeza mu Isiraheli kwizera kumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazabura kuba nawoze soma inkuru za Yabesi za Yefuta Yefuta nawe yirukanywe mu muryango bamwirukana na nyina ariko ageze ahantu amaze gukura abaye umusore atangiza intambara atangiza umutwe w'ibyigenge umutwe w'inyeshamba abango ntabwo ubuzima navukiyemo nzabugumamo kugeza ubwo yahinduye amateka ye iwabo bamutumaho bamwe ngo Yefuta nunesha intambara tuzaguhindura umugaba w'ingabo nimutangize intambara zo gushaka amafaranga gushaka ikira gushaka kuba narahombye ntibivuga ko ntazazamuka kuba narakenye ntibivuga ko ntazakira reka mabwirisha ejo bundi Imana yanyigishije akantu gakomeye reka nkababwire numve hari ahantu nagiye ngiye kuvugana n'umuntu hanyuma ngenda ntwaye imodoka ngenda ntwaye garavitara ndayifite nshasha nziza cyane ngenda ntwaye imodoka ya garavitara mageze abasekirite baho nari nambaye t-shirt ni jeans abasekirite baho barambwira ngo nimvemo wabonye muri bino bihe bya corona barakubwira ngo nimvemo ngende mfungure butu kuva kuri vora ngende mfungure butu hanyuma bakore checking ngaruke ndamwira nti wafunguye kwafunguye ukareka kunkura mu modoka aranga mvamo ndagenda ndafungura urugi rw'inyuma y'imodoka baracekinga nongera ndafunga ndagaruka none mvuye aho hantu nari mfite umudamu mu ministry twagombaga kuvugana dufitanye inama mwabyumvise twagombaga kuvugana
ndabana kakajini sinambaye nakagapira nambaye reka njye kubihindura ngende mpindure ni modoka ndagenda nambara costume ni nkweto nziza hanyuma ntwara n'indi modoka nziza muzo mfite ngeze kuri baba security umwe yateye isari undakura mu ruji na checking bigeze bankuri mbabwire bubashe jewe cyangwa bubashe imodoka mukire mwambare nabisi barambara mwabakobwa mwe ntabwo murambara mugiye kwambara mukire mwambare abanyeshari barwara umutima bakizwa cyangwa bapfe ndareba uyu muntu babonye ko arije ubwa mbere nahageze ndafungura utwose two mu modoka mvamo ariko mageze babonye iyo ntwaye ngwe imana ni guha umugisha abantu bazakwemera mu minsi mike yambonye imana impa umugisha mbonye abantu batashakaga banshaka nanjye mbabwira ko ndi busy mbonye abantu batamamagaraga bampamagara nanjye mbabwira ko ntaboneka imana ni kuzamura izabigushinga igiti cy'icyubahiro n'umuryango wawe ntabwo dushobora kwemera gukena musaba imana umugisha ugera ku ishuri ugasanga abana bawe batarigeze biga mama ugasanga batarigeze biga kare mu iteraniro rya kare nababwiye najyanye n'umuntu umwe ajyanye umwana w'umuyobozi umwe ku ishuri ngeze ku ishuri ahantu abana babo biga Jackson we mbona mapfe witaparitse mbona ibimodoka ngira ngo habaye minisitiri ubwo baburanyica ninjiyemo mbona ni mu kigo cy'ishuri umwana wese afite computer undafite computer undafite computer ndatana ariko nsenga ryangombe senga umusenzi senga umuseka ubu koko nanjye nzajya njya abantu mvuge ngo abana banjye bariga n'abawe bariga imana izabaha umugisha yatsinda mu cyaro yatsinda no mu mujyi ariko abantu barakataje ba mama mu gitondo kare naraye nasinze mu gitondo cy'amenda abandi kwizera ubundi ngira banki nkorera ngira umushahara w'ukwezi ngira aho nyakura ni katika jina Yesu sandari mfuna yarange namutwaye mu modoka batarama ishuri namutwaye mu modoka batarama ishuri ndamubwira ngo tujye muri icyo kigo twageze muri icyo kigo mva fagitire bankubise yageraga hafi muri miliyoni ebyiri ngira delegite ni mwambabarira mukaba mwakiriye ko nzaza kwishyura reka nkubwire ugera ku ishuri ugasanga abawe batarize ugera ku meza y'abandi ugasanga iwawe batarateka n'umunsi umwe ugera muri garderobe y'imyenda ugasanga kaga kapubikamo tumwe twawe ukumva wagatwika shabundi umumama mugabo yarampamagaye ati turara turota abadayimoni mu nzu yacu ati twabonye ikintu cyinjira mu nzu kimeze nk'injangwe tubona aho tuyoberwa aho cyarengeye none ngwino ujye gusengera inzu yabo ndinjira arafungura icyumba cya mbere afungura icya kabiri afungura cya gatatu ye baba we ngeze hantu muri shambure mbonye ahantu umugore n'umugabo barara sanga ntarigera ndyamadi ugera muri dushe y'umuntu ugasanga utarigera woga n'umunsi ngeze muri dushe ndareba mbonye aho uwo mugabo n'umugore baryama nawe baba we mbonye uburyo bari bubasha imana yanjye mitanye nambwira madamu ntububutana n'ubukatika jina Yesu Kristo bazi mu basubiraho bapfuye ugera mu nzu y'umuntu ugasanga nturaryama winjira mu ntebe muri saro ugasanga nturicara ngeze ku gikoni cyabo bateguye saramanje ye baba we irangana n'aka kantu gatukura kari hano imbere ibisorori byo mu mazi by'ibiki bitogosheje ibivangavanze ibisosi biboga ndavuga nari komana we sibyo ndagenda mpita mbwira umudamu nishaka umukozi wabyigiye ajye yambara ka kagofero kagerera mene hano nawe yige guteka tekera abana banjye nuko bica umuvumo nuko bicikira umuvumo
yajye yambara akagofero sha uzibari ena kagofero umureba askiwe abandi ko babagira nibintu byibivanje byibitoce nibiboga mupfanga pfanga muracapfanga vanga mu mujyi wa Kigali ibyo bijya abana bo kwanyira numa bafite ikibazo cimirire mibi mani kuraga suzuguro mu bikoni byanyu mani kuraga suzuguro mu ngo zanyu mani kuraga suzuguriro kubana mugashorore mukirukane muzamuke batwubakanye Kigali bageze za Kibagabaga barayubaka Gacuriro barayubaka Kagarama barayubaka ya twebwe dusenga mu byara w'iyo basenga dusenga igiti cyangwa ibuye mwagure kwizera barubaka imwe nubaka indi bazamure taje nzamure indi bazamuke nange nzamuke namenye ko kwizera ari ukumenya ibyiringirwa udashidika barasebye bantu barasebye na zikwikorera itorero sha kwikorera itorero mwa bakristo mwe mubaze Jackson mu mwegere ugakodesha sare ya 800 bagatura 500 ku kwezi ugashakisha 300 nyirinza akayatwara yose n'agasuzugu sije yaso bufite hano mufitano saringa na gushka bakababwira ngo ni miliyoni n'amagana hano nabagabo bahari mwakuba mwakwigira batatu mukubaka isare nk'iyi ariko banyarwanda ntibazi gutanga abanyarwanda baruma bahuhaho iya yafite kwereka ko atayafite ni mudatangira imana turagiba ugande barayatanga ke nabwo ndi umubwa wa kagari n'umudugudu reka ta narazamutse narapanutse naragutse ugaseba uzikubwiriza iteraniro hari abantu baje kukwishyuza niba hari umuntu undi mu ideni hano ashaka iteraniro rirangiye muhibye nge naracenye njyamwe amadeni menshi natewe n'itorero narabishyuye nimwumva umuntu uvuga ko yongwa muri mu ideni uzamubwira uti yongwe yarakize uzagenda kwishyura mwabyumvise madamu pasteur Claude wabyumve niwumva umukristo uvuga ngo Joseph murimo amafaranga ni 0788514118 nzayamushyira kuri mobile money kashi zarabonetse iyo utaremera kuri umukire ntukira iyo utaremera kuri umukire ntugira gutera nukira iyo utarabyatura ubu ufite ubwoba bwo gukira ndi umukire nzaguma gukira haleluya ibanga ryo gukira ni ukugira gute ni ukubyatu kanwa kanya kariho ubukira ntabwo washobora ipa itorero ukenywe na mupastor ukenywe uzongera gushinga itorero mu mujyi wa Kigali byararangiye baze mu nsengero babayobore na mupastor umukene uzongera gushinga itorero mu mujyi wa Kigali ntibikunda na mushumba uzabaho ukenywe ntibikunda reka ta nani washinga icyumba cy'amasengesho haza abakene kuko nawe ukenywe mwabyumvise eze itifu umudugudu araza ku rusengero akabona igare amakabiri yegese ku rusengero agahita ahagara mu muryango nimubwire pasitoro aze hano kwitabwira ngo pasitoro egekaho hariya ntimuzongere gusenga kubera iki ni amagare nta kamodoka nta moto ni za bodaboda imana iturinde za bodaboda muri parikingi nashinje itorero i Bujumbura imana impa kuboko kwiza tugira abakristo benshi b'abakire hafite amamodoka umuyobozi w'umujyi wa Bujumbura yari yaranyifatiye buri mugoroba mpamagara ngo njye kumuhanurira narabaye nk'umukozi wiwe nkajya guhanura nimugoroba ati ngwino uze mpanurire nkagenda ngahanura cyo ntabana ariko aka kajagari k'uyu muntu nzakavamo gute bukeye ampamagaye nsoje amasengesho ndamubwira ngo niba unkeneza kuri biro yanjye arambwira ngo wa munyarwanda ngo aha ni ku gataka k'i Burundi ntabwo musenga uyu munsi ndi mu sitanteri w'umujyi wa Bujumbura harangije ndamubwira nti turasenga ntabwo wahagarika gusenga ni ntabwo twabyemera
ariko mubwira nange mfite confidence bigejeje amasaha worship team ziri kuramya bagiye kunyakira abaraje n'imodoka n'abapolisi umunani imodoka n'abapolisi umunani yinjiye ahantu twasengeraga ahantu hari sare nini cyane mu kigo cy'amashuri yinjiye arebye imodoka ziparitse ku rusengero urahazi muri rohero arebye imodoka ziparitse ku abonisa abakomiseri boniza abasaza bayoboye umujyi atarawuyobora aboniza abantu bakomeye ararunguruka abwira pesa ati twihute ataba abantu nitwabashobora ku cyumweru cyakurikiyeho yaje gusenga ku cyumweru cyakurikiyeho yaje kugira gute gusenga abanyarwanda bakunda kusa bagakunda kumeze iyo uhagaze imbere y'abakristo umenya icyo akunda hari abantu badakunda Joseph bakunda uko yambara ngomba kwambara neza hari abantu bakunda impano zanjye ngomba gukoresha impano hari abakunda indirimbo hari abakunda ibintu bitandukanye buri muntu wese akwiye guhabwa serivisi akeneye mu nzu y'Imana haleluya nabakunda tayi yanjye nkareka kubyibuha kugira ngo ntazabatakaza ndasubiramo nabakunda tayi yanjye nkareka kubyibuha kugira ngo ntazagira gutera ntazabatakaza mwagira ngo abantu bari mu rusengero bakunda Yesu hari abakunda tayi hari abakunda style hari abakunda hari abakunda worship team hari abakunda ijambo hari abakunda kuramya hari nabo badafite ibyo bakunda babimereye gutya gusa basezenge bimereye gutya mugomba guha abantu style bakunda ibyo bakunda ukamenya style y'abantu bakunda kugira ngo uzamuke ugomba gufata abantu ukabafata mu buryo bamwe tuzabafatisha amafaranga tuzabafatisha ubuhanuzi tuzabafatisha ijambo tuzabafatisha iyerekwa tuzabafatisha dekorasiyo nziza tuzabafatisha umuziki mwiza ibyo byose tukabyubaka mu mujyi wa Kigali byumvikanye neza dusoze dutahe Haleluya! Kwizera ni nonaha rero, gukira ni nonaha. Mu byisetigemo ba mama birababereye. Gutijuka. Mutinyuke, mwumve ko bibakwiriye. Mwumve ko bigize gutera bibakwiriye. N'uburenganzira bwawe. Bwawe mwagura imbago. Nunyagurira imbago ukampa umugisha haleluya nunyagurira imbago ukampa umugisha ukandinda ibyago ntibimbabaze uzaba unkuyeho igitutsi narasuzuguye Kigali irayibona nimundeke nirire we nataye agaciro abantu barabimenya yongwe we warasebye muntu uzangirira ishyara azapfa azizege narasebye nagurishije akazu kanjye Imana yampaye ku muhima nshyira mu rusengero karasha ngurisha akamodoka korora ya mbere sha Dorotea yanguriye umva akamodoka karasha n'abandi mu muci umva ku ishuri barampamagaye batepotere ata bana babasohoye gusohora abana ba potere mu ishuri abandi bari mu ishuri ye baba mana we narasebye we musi umwe ndikubwiriza mbona message iguye muri telefone imbwira ngo sherigo nta kintu wabonye ngo umwana yanyose amabere yabaye nk'amasogisi nta kintu wabonye unyoherereze none amadorari ari munsi y'igitanda ande kuri mobile no mana ruzuye kuri banka ruzuye nimbi vuga ko ndinjajwa niba ndinjajwa ndamase uchizindwara warasebye Joseph we bibiyani mugore wanje warasebye we twarasebye twikorera igisebo turamwara yego ratanyihera amafaranga aya nayanjye ni hake nkunda amafaranga andi bamaye bayashyize he fundura nyarebe nakareba amaye amafaranga nze kuyabona nabamerera nabi haleluya
narasebye we narasebye ba mama nawe warasebye nawe warasebye naho waramabuye kurikije ibyo wahuye nabyo korera abana mu mujyi wa Kigali udafite ahuberekeza mwibazo mu ngorane mu marira mwarasebye mani hambura igisuzuguriro cyanyu mani hambira ubukene bwayo mani bahambura aho mwahambiriye niturya bazana induru nituzamura bazana ibigambo nitwambara batangire kuzana amatiku izabakosora izabakosora sawa twarasebye twarasebye turamwara turaseba duta agaciro turagaruse rero turagaruse mwivuga butumwa tuzamuye mvengo turagaruse turagaruse mwivuga butumwa mu biterane turagaruse mu buhanuzi turagaruse mu gushinga amatorero no kuyagura turagaruse kubaka insengero turagaruse kubonana na ba meya terafire na ba ministri dufite ibyo tubabwira twariyubatse tariyubaka ntabwo wakubaka abandi tarabona umugisha ntabwo wawusabira abandi ntibikunda umugisha umugisha utangwa n'umunyamugisha sengesho ry'umukene riba ririmo amaganya umuntu akajya mu ishyamba agapfundika ishinge ngo mana warabibonye ibyo wakoreye Jackson ngo mana iryo ni isengesho ry'icyari dusenga imana itwubake dusenga imana itwubake mubwirima muyatake uyu mwaka utanye imana yaramuye ngo ni umwaka wo kuyataka ubwo abandi bari kurira ngo coronavirus abandi baratatse tegereza amasa ari kuzamuka mu mujyi bamwe barakene abandi barakize bamwe barababaye abandi bari kuzamuka nimuzamuke mu izina rya Yesu mugera aho imana ishaka ko mugera mwaguruke dusenga imana.